cyangwa igihugu cy'u Rwanda ndagikunda, ariko agatsiko ka RPF ko nta bugingo akunda. Icyo gihe rero nibwo numvise umututsi wabuze abi. Byari ibintu bitangaje. Ikindi gihe nigeze kubyumva ni igihe numvise ubuhamya bwa nyakwigendera Leti Abdul Ruzibiza. Mu by'ukuri ni ibintu bye byambayeho, ngiye ngira ngo kwiswe n'inkuba, ngira ngo bonekewe n'amadayimoni, iwacu barabica ari abatutsi, kubera ko gusa ngo bari baketse ko ngo bavugana. Mama yakoraga Médecins Sans Frontières, yavuganaga nabo ariko barikeka, nta nubwo nzi ko icyo bikekaga cyari ukuri, ko benshi bari ninjije ntabwo bari barize. Ariko icyavuyemo cyo nuko ngo baketse ko yavugaga yuko inkotanyi zicaga abandi bantu, ari mama, ari papa, ari mushiki wanjye, bicwa mu buryo bubabaje. Ndabizirikana, ndabibika, mbura uburyo aho mbishyira, nkabura aho nturira ikiriyo. Mu bahutu simbajyamo, mu batutsi simbajyamo, kuko iyo uvuze ibintu bibi bya FPR abantu benshi ntibabyemere ko FPR yakoze ibintu bibi. Buriya nayo ntabwo barabatagatifu, ntabwo baje bafata ahantu bakoresha amazi y'umugisha cyangwa iki, baje nabo barasa. Yego datuvuge ko bahagaritse jenoside, ariko rero nabo precision yabo ntabwo yari 100%. Byakabaye byiza bemeye yuko hari amakosa bakoze, amanyanga menshi, gutungira abantu intoki, kugira gute. Mama rero ko yarazi Igifaransa, akajya asobanurira abantu hagati abashaka imiti, abarwaye amadiyare n'ibiki. Mama arahamenyera, aranagaruka azi Kigali, ubundi ibizaba ku bantu. Aradusura ati ibintu ni bizima, ati gusa abitubwira mu magambo ye, ati abantu bari hariya hakurya bakora ubwicanyi burengeje. Ati iyo baguketse uri interahamwe, ati bakwica n'umuryango wawe wose. Ntabwo yari azi ibyarimo, ko n'umututsi w'umunyiginya wabuze bene wabo kuva kera, guhera muri 59 arererwa hariya bita Ikiruhura. Nta kintu na kimwe yari azi pe. Mama arambwira ati Karasire mahure imfura yanjye yende imfura. Ndongera mushimire we mukunzi wa Vikik aho uri hose, aho uherereye hose uri kutwumva izi saha. Nongeye rero kukuzanira inkuru yihuta, inkuru itabaza, inkuru cyangwa se mu rundi rwego cyangwa se mu bundi buryo ibabaje ya Aimable Karasira, aho atangaza ko yiteguye gusaba Paul Kagame uburenganzira bwo guhunga igihugu. Tukaba twibaza nimba mu by'ukuri azabubona. Aimable Karasira akaba avuga yuko nta ruhande na rumwe yibonamo mu bihande byose by'abanyarwanda. Aimable Karasira, umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda, akaba umuhanzi ndetse n'umunyamakuru kuri internet abenshi bakunze kwita YouTuber. Uyu aherutse guhabwa ibaruwa ica amarenga yuko ashobora kuba yakwirukanwa. Uyu nguyu akenshi akaba azwi cyane ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane YouTube, aho afite channel yitwa Ukuri Mbona, anyuzaho ukuri kumutse, agakubitira ikinyoma ahakubuye, akavuga ukuri abanyarwanda benshi batinya kuvuga. Ni mu byo akunze gutangaza, aho avuga cyangwa se akanenga bimwe bitagenda neza, noneho bamwe mu bantu bakumva yuko atagakwiye kuvuga ahubwo agomba guceceka. Ibi nawe ubwe akaba byivugira yuko guceceka biba byamurenza, akaba yavuga byose kandi akaba nta kosa abibonamo, nk'uko amategeko yose agenga u Rwanda ndetse n'isi yose muri rusange cyangwa se amategeko international abigenga. Mu minsi rero mike ishize, umunyepolitike Barafinda Sekikubo, uyu wamenyekanye ubwo yatangaga kandidatire yo kwiyamamariza ubukuru bw'igihugu cyangwa se kuba umukuru w'igihugu, aho yagombaga guhangana mu matora ya 2017 na Paul Kagame usanzwe ayobora u Rwanda. Ubu ngubu yaje gufatwa na RIB
mu bintu bitari bizwi, mu bintu bitumvikanaga, ajyanwa mu bitaro yuko afite indwara cyangwa se afite uburwayi bwo mu mutwe. Ariko ibi byatumye abanyarwanda bibaza ibintu byinshi, ku buryo byatumye abanyarwanda basa n'abahumutse amaso, bibaza impamvu umuntu utunze abantu 11 mu rugo i Kigali, n'ubuzima bw'abanyakigali tuzi twese, umuntu ubayeho mu mujyi wa Kigali adakodesha, akaba aba iwe mu rugo aho yiguriye yatuye, afite umuryango w'abana 11, umuntu ujya mu muganda, umuntu witabira ibikorwa bya leta. Abanyarwanda bibajije cyane ukuntu yaba ari umusazi. Birabacanga cyane yuko abantu benshi batuye mu mujyi wa Kigali abarimo benshi bakodesha, kandi nabo bakaba barananiwe n'ingo zabo z'abantu bake, 2 cyangwa se 3. Bakibaza ukuntu umuntu nka Barafinda Sekikubo Fred wagize ubushobozi bwo kujya no kwiyamamariza umukuru w'igihugu atunze urugo rw'abantu 11 mu mujyi wa Kigali, ariko byanze bikunze u Rwanda rukarenga, cyangwa se bamwe mu ba pro leta cyangwa se mu ba pro Kagame cyangwa se mu bo bita Kagamisite bakaba bamwita yuko ari umusazi. Ni mu minsi rero mike nk'uko nyine mubizi neza aherutse gufungurwa. Uyu munyepolitike rero yafungiwe mu bitaro by'abarwayi bo mu mutwe birindera, aho yatewe imiti bavuga yuko ari iy'uburozi kugira ngo ahinduke igicucu. Aherutse kuvuga umuganga we yise umwicanyi ko aroherereye muri ibyo bitaro by'Indera, yabwiye cyangwa se yamubwiye ko na mwarimu Karasira Aimable nawe agomba kuzazanwa agafungirwa muri ibyo bitaro kugira ngo bamutere inshinge z'uburozi. Mu kiganiro Bwana Aimable Karasira yagiranye na Madamu Mukashema Esperance kuri radio Ubumwe, yasobanuye ku buryo burambuye impamvu ubutegetsi bwa FPR bwaba bushaka kumwikoma cyangwa se kumwikiza cyangwa se mu rundi rurimi kumwica. Mu gihe ibitekerezo bya Kizito Mihigo byashyizwe mu gitabo yanditse kigasohoka amaze kwicwa, Bwana Aimable Karasira we yashyize hanze impamvu zose FPR ishaka kumugirira nabi. Karasira yatanze ibitekerezo bye muri iki kiganiro uko abyumva, kandi avugira ku mugaragaro ibyo abanyarwanda benshi bavugira mu bwihisho. Karasira mu by'ukuri we avuga ko adashaka kuzicwa ngo bizitwe ko yiyahuye, cyangwa se ngo bavuge ko yari yashatse guhunga igihugu agiye kwifatanya n'abarwanya ubutegetsi bwa Kagame nk'uko byagenze kuri Kizito Mihigo. Karasira yavuye imuzi ikibazo afite na FPR, kandi akaba yiteguye gusaba Kagame uburenganzira bwo gusohoka mu gihugu agahunga u Rwanda ku mugaragaro. Mu kiganiro kirambuye Karasira yakoreye kuri radio Ubumwe, yavuze ko igihugu cy'u Rwanda kigaruriwe n'agatsiko k'intagondwa z'abatutsi kadashaka ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda. Karasira kandi asanga abatutsi bari imbere mu gihugu aribo bagomba kwiyunga n'abahutu bari mu gihugu, kuko aribo bahemukiranye, kandi ayo moko yombi akaba ariyo azi neza abantu bahemukiye abandi, naho abatutsi bari hanze y'igihugu bakareka kwivanga muri icyo kibazo kuko batari bari mu gihugu. Karasira avuga kandi ko uburezi bw'u Rwanda bwangizwa ku bushake kugira ngo abana b'abanyarwanda b'abakene bakomeze kuba ibicucu, bityo bazayoborwe buhumyi n'abana b'abatutsi bari mu gatsiko ka RPF biga mu mashuri akomeye ndetse yo hanze y'igihugu. Ese Karasira avuga iki ku kibazo cy'uko Paul Kagame ashaka kuba umwami? Ibi byose bikaba bikubiye mu kiganiro yagiranye na radio Ubumwe. Ku majwi yose arambuye mushobora kugikurikirana kuri YouTube, aho ugenda ukandikamo Ubumwe ukaba wakurikirana ikiganiro cyose. Ndaza nkomeza kubaha andi makuru, mukomeze mukurikirane Vquick, turabakunda cyane. Yagenda ifura n'uriya mwana njya ntakira we ni bucurane, sizi ukuntu Imana yabigenje. Umwe yishwe na Katyusha, mushiki wanjye ndapfana n'ababyeyi banjye, nuko asubira yagiye gufata muri umuna wa mushiki wanjye wari urwaye diare kubera za macinya n'ibiki. Agezeyo aherayo, ubwo hajyayo papa nawe aherayo. Hari umugabo ariko gusa utuye mu bice bya za Ruhashya witwa Gatari, wazaga kubashuka ngo nibagende. Ngewe nanjye njyayo, ngenda niyorobekeshe nihishe. Barambwira bati rero, bati mama wawe yavugaga Igifaransa. Ndabizi yavugaga Igifaransa.
ati icyo yazize rero yavuze ko inkotanyi zajyaga zica abahutu ariko abibwira abo muri Médecins Sans Frontières ko ariwe yakoranaga nabo ati ubu baramujyanye ntabwo azagaruka iyo yaciye iminsi 3 niyo minsi twihaye iyo batajyanye umuntu bahita bamwica kuko namenye yuko mu rugo babishe bahita banshyira ku ruhande batica ku ruhande wigendere hari umwafadi wari umbwiye ngo icara ngo uze niga ikibazo cyawe kandi ubwo wari bunyice nguko rero mu magambo make uko jyewe umuryango wanjye washize ndi umututsi narakundaga Muhabura narinzi ko abatutsi turi kurwanirwa kumva simenye yuko bano batipe nta nicyo bari bitaye ku batutsi n'abahutu babaga mu Rwanda tujya tunabyumva batubwira yuko abatutsi bamwe babasanze hariya za Uganda n'abavuye Burundi bajyaga babica buhoro buhoro bakwita udufuni ku giti cyanjye rero ngaho magazi ibyo rero nagiye mbikomeza nkabivuga mu ndirimbo zanjye ingira nubwo nshinga umuyoboro wanjye w'itumanaho ubwo rero aho byageze nuko ibyo bakoreye mama na papa nibyo bari kunkorera nanjye barashaka kunyica bagendera yuko bagomba kunshikisha cyane cyane kaminuza y'u Rwanda ngo mpembwa amafaranga yaho banyicishe inzara nkuko babigenje kwa ba Rwigara basenyera amazu cyangwa basenyera uruganda ibyo nibyo turimo ubu ngubu nibyo negereje ni episode par episode ni ijambo ku ijambo ndategereje dore uko ibintu biteye kandi mubifate kandi mubibwire n'abandi Yezu afite ukuntu yabaye iyo wajya kugisha inama ati ngewe ngiye gupfira isi yose bari kumuca intege Che Guevara afite ukuntu yabaye Malcolm X Martin Luther King Nelson Mandela wafunzwe imyaka 25 ntabwo nagira n'ikigeragezo nk'icyo ndagira ngo mubwire yuko iyo ni inzira umuntu aba yarahisemo njye nahisemo kubera ikintu cya mbere ikintu cy'imbere cyabineye ni agatsiko k'abana b'abatutsi bo muri ARG banyishyizemo bakajya banshyiraho kesi nta ntumva ngo bucyana ngo ki nyuma y'ibyo rero ubu ndi mu rungabangaba rwo guhangana n'abatavuga rumwe na leta ntabwo leta nyirwanye y'u Rwanda pe mbabwiza ukuri ariko hari amakosa menshi ikora perezida aho yageze ngo aratura umukuru w'igihugu ibibazo inzego zose ntabwo zigikora ni urwego rwa perezidansi ari perezida Kagame Paul wenyine urumva rero niwe mwami byagakwiriye kuba umwami ibyo ngibyo ntabwo byagakwiriye wenda kuba mu buryo bw'amategeko ariko kuri tere cyangwa kuri reality nibyo bishyikiwe rero ku giti cyanjye nabyemera pe nk'ubu nanjye hari inyandiko nzamushyikiriza mubwira ntiwampaye uburenganzira nkava mu gihugu cyawe kabisa nkigendera ni uko wenda hari ukuntu anabisuzugura bamuhaye agaciro k'amategeko baramwimika nk'umwami nyine natwe turabitegereje leta ndayikunda cyangwa igihugu cy'u Rwanda ndagikunda ariko agatsiko ka RPF ko nta bugenga akunda icyo gihe rero nibwo numvise umututsi wabuzabi byari ibintu bitangaje ikindi gihe nigeze kubyumva n'igihe numvise ubuhamya bwa nyakwigendera Leti Abdul Ruzibiza mu by'ukuri ni ibintu bye byambayeho nge ngira ngo kwiswe n'inkuba ngira ngo bonekewe n'amadayimoni iwacu barabica ari abatutsi kubera ko gusa ngo bari baketse ko ngo bavugana mama yakoraga Médecins Sans Frontières yavuganaga nabo ariko barikeka nta nubwo nzi ko icyo bikekaga cyari cyukuri
kuko benshi bari ninjije ntabwo bari barize ariko icyavuyemo cyo nuko ngo baketse ko yavugaga yuko inkotanyi zicaga